ku butumburo kigirometero 8 na metero 8 na santimetero 48. Temperature hagati ya degrees Celsius 36 na 36 munsi ya 0. Muri kumwe na Israel Empire. Niwo musozi muremure ku isi witwa Everest wiswe umusozi w'urupfu kuko kuva mu mwaka w'1920 kugeza ubu umaze guhitana abantu bagera kuri 338. Muri abo bapfuye imibiri igera kuri 200 yose yaburiwe irengero kuko urubura rwarabamize. Muri uyu mwaka w'2024 uyu musozi umaze kwica abasaga 10, harimo n'umunyakenya witwaga Okello Oga James. Uyu musozi Everest muremure ku isi uherereye mu ruhererekane rw'imisozi myinshi ya Himalaya mu gihugu cya Nepal n'igihugu cy'Ubushinwa. Uyu musozi ntabwo utuwe, cyakora mu bibaya by'uyu musozi bituwe n'ubwoko bw'abasanga butaka bwitwa Sherpas. Kubera kumenyera ubukonje bw'ahantu, akenshi bamwe muri ubwo bwoko bifashishwa n'amakampani y'ubukerarugendo kuri uyu musozi kuyobora bifuza kuzamuka. Kugira ngo ubashe kubona ibyangombwa bikwemerera kuzamuka uyu musozi, bigusaba kubanza kugera mu murwa mukuru w'igihugu cya Nepal witwa Kathmandu, ukerekeza mu mujyi w'imisozi mito ahitwa Lukla. Aha niho hari ikibuga cy'indege gito kandi kibi ku isi nzima. Ni nayo mpamvu hakunze kubera impanuka nyinshi zihitana benshi kuri iki kibuga cy'indege cya Lukla. Ubundi ubusanzwe ibibuga bifite imihanda indege zihagurukiramo ireshya na metero 300. Ariko iki kibuga cya Lukla cyo gifite umuhanda wa metro 527. Nicyo cyago cya mbere kigishyira ku mwanya wa mbere mu bibuga by'indege biteje akaga utibagiwe n'umuyaga mwinshi uba muri iki kibuga. Abantu bari hagati ya 4 na 5 buri mwaka uyu musozi urabahitana. Urugero rwa vuba cyane ni ku itariki ya 25 Mata 2015, umutingito wari ku kigero cy'ubukana bwa magnitude ya A 7.8 wahitanye abantu 19 mu nkambi ya mbere y'uyu musozi Base Camp. Kubera umutingito wari ukomeye cyane watumye urubura ruba kuri uyu musozi rushwanyagurika ruratenguka rwica abantu 19. Mbere yaho habaye gisa n'ibyo, kuko ku itariki ya 14 Mata 2014 nabwo hapfuye abantu 16. Kubera umutingito wari ukomeye wahanuye urwo rubura uhitana aba bantu. Menya n'ibi mbere yo gutekereza kuzamuka uyu musozi, banza umenye ko hari igice cy'urupfu Death Zone. Iki gice iyo ukigezemo ubura umwuka, ubwonko bukabyimba, urakonja cyane ku buryo ari ingenzi cyane gutegura buri kantu kose uzakenera, harimo imyenda, amacupa, umwuka wo guhumeka oxygen, ibyo kurya, kuko uko urushaho kuzamuka uyu musozi niko umwuka ugenda ugabanuka. Ubundi ahantu hasanzwe ku maguru 8.8 na 8.8 uhagenda isaha imwe n'iminota 40, ariko kuzamuka uyu musozi byo ku butumburuke bungana uku bigutwara iminsi iri hagati ya 50 na 60 uturutse kuri Base Camp. Kubera uko urushaho kuzamuka niko gravity cyangwa se rukuruzi y'isi igenda iba nkeya, cyane ko hari naho ugera bikagusaba kuzamukira ku migozi. Uyu musozi ufite inkambi aho uzamukaho bagenda bacumbikamo. Ni umusozi umaze imyaka 25 uhereye ubu. Buri mwaka abantu 300 nibo bawuzamuka, bisaba buri muntu 80,000 by'amayero, kuko ariho harimo assurance, ubwishingizi bwawe. Ni urugendo ukora witeguye kugwayo. Ubwiyahuzi ni ukwanga amagara yawe cyangwa se kuyakunda, kugira ngo nawe uzandikwe mu gitabo cy'uduhigo ko wazamutse umusozi usumba indi yose ku isi. Mwari kumwe na Israel Empire. Ibiganiro nakagaruka. Ciao ciao.